Siko ka gasozi ntajya ndohoka, abavana ako ndagatereye. Yabawe, sinjya ndohoka n'umunsi wa rimwe. Niyo naba ndi ku igare mba ndi kugabanya ibicenje. Mana we! Urabyumva ute se? Rero ibicenje. Kandi agasozi ngomba kukazamuka kweli. Reka jye niruhiye. Warushye? Yagiye kujya nimwe gusa, urumva kazi kari kajyanye nako, urumva Ubizi. Ndi kujyana gake gake. Ahubwo kuramo écouteurs, mwana. Eh. Kuramo écouteurs. Sa icyo kirishyira man. Kuramo écouteurs, witwumvana écouteurs. Na kagurude kanyuma ni agataye. Reka. Nta. None wenda kujya kukareba. Hasi undi wasoza siporo wabo. Ariko Wasoza. genda rushye, turekerewe. Tuzenguruke bari. Ndaba narushye cyane. Dukata rimwe amani. Ariko twirukanke gakeya. Nzagutegereza be kugeza ntaho imvi zahinduka. Mwana, siporo we. Je. Ahantu h'imisozi harehare niho hasigaye iminsi. Urabyumva ute se? Wabyihorere, ah. Ariko Tusigaye tuzi hano ufite ma. Birakwiye ko Umeze ute se, Raki? Ameze neza. Ahubwo murazi se, hari ikibura kintu twibagiwe kubaza Makasi mu nta nama y'urubyiruko iri hafi aha ngaha vuba aha. Ahubwo Uzi ndabyibuka. ko ari byo we. Yes. Kandi ntabwo tuzi Tunyaruke ubundi mwana tumubaze. yagiye ryari? Tugende tujye kumureba. Yatwibese. Tujye Mwana, kumureba. buriya yari Tumubaze. yaje. Ariko ubundi yagiye ryari? Uzi ko twe turi kumwe. Buriya yatashye, tumanuke tujye kumureba iwabo. Tujye kumureba iwabo. Yes. Eh. Tugende. Nzagutegereza, nzagutegereza dano kugeza ntaho imvi zahinduka uruyenzi. Muhungu, njyewe ndagukunda nacyo. Kingura wangu, kingura gake tukubaze. Wowe Makase, umeze bite? Sore mu bikira ko numva ari gutinda. Ntasi ko mujungu umwe mu gitondo ko twavanye ko tuza mu gitondo gukora siporo. Ahubwo se wowe kwagiye utadusezeye, mwana, watwiye. Nari muhuye man, mwebwe singa siporo Hari nkayo. ikintu twe tugarutse kukubwira. Kihese? Harya ya nama y'urubyiruko kuri zingahera ntitwashaka? Ati ni kuwa gatanu mwitahire. Oya, turaza. Hari utwibese wangu. Ave man, musuke, nta nubwo mari man. Bakaba. Mari ngiye muri douche, nta nubwo mfite gahunda yo gutinda Nta ahangaha. kibazo, turagutegereza. Turakurindira. Nta nubwo dutinda wangu. Uko byari bimeze kabisa. Ariko njyewe ndashonje. Urashonje? Eh. Uyu munsi tuva gukora siporo ngashonje, ubu se utaza kuturushaho. Rega buriya iyo umuntu yatakaje icyokere aba akeneye akantu k'agasukari, ahubwo ni agasukari waturushaho mu maka. Hano tugomba kugura utuntu nusu tukaba turashize. Nkunda no kwiba iyo mvuye muri siporo n'umusanzu nyimaze. Cyangwa mugura za zindi bita ibizingo. Tukaba mari ku mazi yo kunywa. Nta mazi ahari. Gusa ubu ahantu nk'ahangaha hasa gutya habura amazi? Wampaye amazi yo kunywa ko nagusiye amazi yo Hari kunywa. amazi y'itangisi. Pfa kumpa. Harimo imisundwe. Ndayanywa. Uranywa amazi adatetse se? Ndayanywa nayo. Ntabwo nayaguha. Kubera iki? Si ushaka amazi cyangwa ushaka ibindi bintu? Ndashaka amazi. Nta mazi ahari ariko. Ndapfa kunywa. Hari amazi y'itangisi. Nayo ndayanywa. Ese wangu, nimba nana mugura n'ibizingo watwera amazi tugapfa kwinywera. Amazi ya jibu yashize. Nta n'akabiswi? Hafi kandi ukunda kureba gusa. Ahubwo reka, ubu hano hari akabiswi, siko biswi ukunda kureba gusa, ahubwo wagira ngo wari wakabonye. Njye nari narakumvishe. Eh? N'ukuntu gakunda we. Ahubwo nari Buriya kuko yavuye i Kigali niza azana ikarita yuzuye. Eh. Zubaka umubiri. Eh. Noneho buri wese agiye kugenda akoramo kamwe kamwe, zizenguruka zizenguruka, wowe zimuherero ni uwo nguwo. Ahubwo maka njye akara ntabwo nakuramo kamwe. Hatama kagiye pfa kumara ko ndakemera. Byose reka tuyitwarire nimba ari ibyo. Oya, zenguruka gutya. Buri wese kamwe kamwe. Eh. Ndabanza. Gira vuba ahubwo, ndumva watinze. JP. Umva se, kuko urimo ebyiri se. Njye rukara kamwe ntacyo kaba kamwe ntacyo kamara mwana. Kamwe Ahubwo JP ebyiri, nawe nda Ah, meza urabizi se njyewe. Kuramo imwe nawe man. Ni kamwe rwose. Ndakuramo kamwe. None se ubu ngubu biragenda bite? Maze ukajya mumpaye kamwe kandi mwe mwari turenze kamwe. Yewe, twere turakomeza tuzenguruke aho kari buherere naho. Kandi muri kugenda mukuramo nyinshi. Sibyo ngo JP? Yes ma. Uko muri kurya mwizigera ku bihingwa, uriya kuntu kiba kigera ubuse nawe urakenera. Uriya musisita muramubona uriya wishe modo? Eh, twamubonye mama. Ah, uriya musisita nanjye yagejeje kumukoresha kurabo. Ariko uriya mutipe ndi kubona arenze. Si taxi nanjye yamubonye yamukoresha kurabo, urumva? Ako ni mwiza. Yes man. Bariya ni babandi bita ibyuki ndaga. Eh. Ndebera, ndebera, ndebera. Eh ah. Ese Rayi? Urabona kariya gakobwa man mudasa? Reka, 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 uriya ndamusumba. Ese woresha n'ingingo y'igisheke yeze ku gasozi. Usaba abana Yada ntabwo bakobwa usamo. Nzaba ndi umugabo. Urahagaritse nyine. Mwe muretse mubanze mwumve ko twavuze yuko biswi ziri buzenguruke gutya. Ese kuba nasigaye kamwe uragenda kunywa abantu? Ziriye. Zagiye. Kuramo eshatu, ubwo se hasigaye zingahe? Ntabwo wumva 12 zitashize, nako wakuyemo ebyiri, hasigaye imwe yanjye. Ubwo se uba ukiri gutumva n'iki? Ariko ntabwo hasigayemo imwe yonyine, hari hasigayemo nyinshi. Mbese wowe ugeze ubona none? None se Maka? Nohe zagiye he ko ntazigeze mbona urya? None se Maka, ushatse kuvuga ko se hano hari ama Maka, urarya imineke cyangwa ntarya nyiri? Ye baba we, my friend, mwe ntabwo jewe si ukubabeshya, sibyo? Mbere yari yabimbwiye kuri nabyibagiwe. Umva Mureke. Wapi man, mbere yari yabimbwiye kuri nabyibagiwe. Ntabwo ngiye nkunda kujya gusakasaka mu bubati. Maka, iyi mineke iraryoshye. Iraryoshye man, iraryoshye, iraryoshye, si ukubabeshya pe. Ahubwo mureke kuryatisha, turajya duhera ku murongo tuzenguruka, turabigenza gute? Nyine buri wese aragenda afata umwe umweya, washyira tugafata undi. Ariko ubwo n'igihe uri butangira gufataho mbere. Aha turahera ahangaha, kuko uhera ahangaha waba uhereye hagati. Ah, namwe murabeshya. Aho se ubu mwegerega murya byinshi kundusha. Nta kibazo, twese biratugeraho, twese biratugeraho. Okay, nta- Twagiye. Mbese turarye tudasenze kandi ko muri abapagani? Mbasengere se, mbasengere se? Ntabwo uzi gusenga wowe. Ngenda bizi ngiye gusenga, dutangiye turya imineke. We ntabwo uzi umuryango w'urusengero ngo ugiye gusenga, ntabwo uzi gusenga. Si ikimenyetso cy'umusaraba? Ibyo ntabwo gihagije, muretse kujya ntabwo nakaraba ku ntoki, mwebwe se mwakarabye ku ntoki? Ariko twe dupfa kurya, ibyo ntacyo bitwaye. Nose hari icyo Singa byadutwara? Muvuye muri siporo se ko muri abanyamwanda? Twakarabye. Ngaho uretse iyi mineke mumaze gukoraho rero, twasigaye nyibazo. Ubwo kwa ko ari 10, reka njye umwe hasigara icyenda, n'uza ataza dutangira turye iyasiga. Si ibikorwa bigira inda, si umukobwa we ntiwahera. Rayisi, urahita usohoka amaze njye gukaraba ku ntoki jyewe. Naribi. Ukunda akamodoka? Si ukunda akamodoka? Noneho rero sibyo, kuwa kabiri nzajya mu isoko, sibyo? Nzakora akamodoka n'igipupe cyako, urumva? Noneho rero urumva ngiye kujya muri salo, urumva ninamye, urumva uragumya uzimye, urumva uragumya uzimye nyine, urumva ninongera ngo utongera ukandi, urumva watse uko mugumya mbikora ari ugumya kubikora, urumva ninagera muri salo ninitsamura utabikora, urumva ninitsamura ubikore. Kano umva, akamodoka nzakakugurira njye, izina ry'Imana gato, sibyo? Urumva ndaza mbikora, nagera muri salo uhita utangira uzimye, sibyo? Okay, ndagiye, ninagera muri salo ubwo bikora. Natinze se? Ntabwo natinze, umwanya ufite amerwe mwumvaga ari guhumura cyane. Ahubwo dutangire turye, ndumva ameze nabi tu. Ntabwo turabanza dusenge? Twese twasenze wagiye. Kamabwire rero, ntabibabwira muri kigero ahangaha, sibyo? Ubundi hano saa 2 zuzuye, murazi tuzuye zirabura itatu, urumva saa 2 zuzuye hano haza dayimoni itwara umuriro n'ibiryo byo tuba turi kurya byose bigahita bigenda. Ubwo rero wafata umuneke idayimoni ikawutwara, ibyo bikureba. Mbese amadayimoni y'iwanyu? Ntibikureba wowe. Hano haba idayimoni itwara umuriro, bajya kuzavuguza sitarasiyo yose. Twebwe twagize ngo ni umuriro ugenda buri gihe, twebwe hano twaraba mu baturanyi tugasanga umuriro uracyahari. Maka. Si ngo wa muriro wagiye? Sinababwiye, ntabibabwiye. Hano hari dayimoni itwara umuriro, hano hari dayimoni itwara umuriro. Amadayimoni iwanyu ni bwoko? Ese ko muri hari abari gucamo nkabona wagiye? Nguyu yagarutse, nimureba hano hari dayimoni, nabibabwiye, nabibabwiye. Muretse kurya ibya hano ntibyoroshye ngo bimenye. Nuse wazabwiye papa? Nabibabwiye ngo burije mutari murabyanga. We Makasi, umuriro uragaruka duhita turya. None se? Aka dutegereze nyine uzi umuriro uragarutse, nimureba. Ariko se fure, ntabwo nakubujije ibyo urimo ni ibiki? Ntabwo nakubujije gukinisha iyo fusible? Ni Makasi yabimbwiye. Yakubwiye ngo iki? Cyane nzimya, cyane nzimya. Makasi! Karame mama. Makasi! Karame ma. Vaye hano se, namwe murahari, vaye hano, vaye hano se. Kansi siko itamubaye kiko njye kumva urusenda mama yarazanyemo hano. Hano mwatetse akabanga. Ndetse nawe urakumvise. Byihorere. Ahubwo jya amazuru aranyishe. Kiriya cyane cyazimije itara rifunitse. Ariko se Maka, mama wawe ntabwo yaguhamagaye? Ntabwo uri kubyumva? Igihe mama wawe yaguhamagaye none urashyica ahangaha, utegereje iki? Sinigeze nimubona dayimoni irabimanura. Ntabwo sinzi. Nta badayimoni nzi hano, ahubwo ushobora kuba ari wowe barimo. Makasi, igipira cye kirasa n'iyi mineke yarishaga mu mupira bara. Wa mineke nariye. Imineke yagiye none wayihishe. Ajye kubazanira icyayi. Nta kibazo, utebuke nyine. Reka mani, tugiye kurya amandazi nubwo ari mu mwijima mani. Aya mandazi njye ndazi, bayita denjika. Amandazi ngiye kuyarya, n'ubundi ninyarya n'undi ndabona ari gatoya. Baravuga ko ari abahungu bayariye, ko nibo barya cyane. Rero iri ndazi ngiye kurirya, n'ubundi bashobora kuvuga yuko rya gini ryatwaraga umuriro n'imineke ariryo ryaririye. Nta mugayo, ndarirya tu. Se aya magini bavuga ko yariye amandazi akarya n'amasahani. Nabivuga ndebera na ya mineke niwe wayiriye. Nta dayimoni iba mu nzu yacu, nta dayimoni iba mu nzu yacu. Ya mineke mwayiriye, reba amandazi ukuntu bayariye n'izina ry'Imana pe, mu minota irenze.